Alright, araririmba ngo there is a hand of God. Ariko ati ndi ku musozi Sinai, amen anyigeze hose. We back at B&BFM. Turagarutse ni at B of course nagarutse. My name is Brandista ariko none mfite umutumirwa umeze neza cyane muri studio SINTEX ndakwakiriye. Yeah, merci beaucoup. Nyuma igihe kitari gito. Yeah. Haciye kitari gito kabisa. Haciye kitari gito. Habayemo byinshi. Yeah. Wadukubisa amahit menshi. Ndabyibuka neza duherukana kuri quartier, chef de quartier. Yeah, duherukana kuri quartier. Haciyemo igihe, haciyemo imyaka ibiri, right? Yaje imyaka ibiri. Yari hit ya daje ariko nanone niyo guhagaritse kudukubita amahit ameze neza cyane. Uragarutse rero nanone muri Advis turakwakiriye. Yeah, merci beaucoup. Nanjye ndabyishimiye for sure. Urasa neza. Urakoze icyubahiro ni cy'Imana. Amena cyane. None ikintu kirenze nuko haciyeho imyaka ibiri ariko uracyafite style imwe. Navuga yo ku mutwe. Yeah, this is my style. Na style yanjye nayizanye kuva kera kandi ya inspirinze n'abantu benshi cyane. None ikintu kirenze nuko mbonye uvuze influence benshi cyane na Chris izina abonye ashyizeho utuntu tumutse gutya. Yeah, of course bayishyiraho. N'aba Christopher nabonye bafite utuntu tumeze gutya. Yeah. And that brings me like kumva yuko I have an impact muri industry. Yeah. Gushira gastire kako kumutwe ukabona abantu benshi kugenda ukigana bifata gute? Evan bifata nyine like binyereka yuko it shows me that yuko nyine fita agaciro muri industry. Ni ibintu nishimira cyane. Yeah. Ubona kuko umuhanzi yagira style imwe wenda nk'inka style y'imyambarire kuko n'ubundi style yawe y'imyambarire niyo ngiyo kuko nige turukana urombe style imeze nk'iyo ngiyo sibyo ko itasaga gutyo byari ibintu ntabwo biba bisa ariko nyine ubona ko bivukana ubona ko ari style nyine ivukana kugira style imwe ubona bigufasha iki bifasha iki umuhanzi kugira ngo muri society ntabwo navuga yuko ngo mbikora mbigendereye cyane ni nka kwa kundi buri muntu wese aba afite ikintu akunda kwambara so nza gusanga nyine hari ukuntu runaka nkunda kwiyambika hari imyenda najya nambara hari niyo nambara so ubwo rero kuba iyi ariyo style yanjye nuvuga ngo nyine niwe ndiwe nibyo bintu nkunda niko nkunda kwambara ni style ntabwo ibyo bintu buhinga muvuga ati ngo reka nkakoreshe gafate ngo bakamenyereho. Yeah, of course bagomba kukamenyeraho kubera ko niwe ngewe niwo mwihariko wanjye. So gusa ndabishimira ngira ngo biterwa no kuba yenda buri muntu wese afite umwimerere we. Yeah. Okay. Ni SINTEX rero tugiye dusubira mu ho gato mu minsi ishize mu minsi yashize amezi make yashize twigeze kumva ngo wagize ibyago za gufungwa. Ibyo koko tubiherewe. Yes, yeah. Warafunzwe? Yeah, narafunzwe ariko nararenganuwe still. Urumva umuntu nyine agira abanzi kandi ntabwo ubu uzi icyo umwanzi wawe yakora buri gihe ni ugusenga Imana no kuba witeguye kandi urabizi buri uko bukeye tugenda twiga ibintu bishyashya ubuzima n'urugendo ibyo uzi uyu munsi si byo uzabuze ejo uko umeze uyu munsi si ko ejo uzaba umeze uko imyumvire yawe imeze uyu munsi ejo izahinduka yenda so urumva like ni nk'umuntu twari dufitanye amakimbirane aza nyine kunshyiraho nyine ibintu bituma case ya bituma ngerayo ariko ikiza nuko naburanye still bakandenganura na n'iminsi mike yashize urabona ko n'umusatsi wanjye narawugarukanye ubu abakunzi baye bose kuko turabanyamakuru tuba twabahaye amakuru abakunzi baye bose ubu ngubu uri gukuraho ikirere cy'ibyari gihari SINTEX yararenganyijwe yararenganyijwe ariko narasohotse Imana ishimwe cyane wafunzwe byari nyuma y'igihe gito usohoye indirimbo yitwa Hand of God indirimbo yabaye nziza cyane natangiye no kuvuga ko yamenyekanye cyane urumva Satani nari namukubise ingumi mu majigo ubwo urumva nawe yahise avuga ati umutipe reka mbanze nanjye mwitunireho ariko still wasanga ari n'Imana yashatse kunyereka yuko ukuboko kw'Imana naririmbye koko kwambera ubuhamya. Amen cyane. Twabonye abanzi benshi bafungwa bakagira muri iyo kankiyo yawe ukabusanga bahise bakora iki bahise basohoka no baririmba story yerekeranye n'ibyo bavuyemo. Urugero Kivumbi yigeze gufungwa azaririmba amajoro ane. Davis yarafunzwe azaririmba itara.
kuki SINTEX atafunzwe arenganwa no kugira ngo akureho ikirere kibigere cyangwa uko bari kumufata itakora story noneho y'indirimbo byo yahuriyeho nabyo. No kuvuga ngo iriya situation ni situation abantu bose bazi, ntabwo ari ibintu bishyashya naba ngiye kubwira abantu. So jya ahubwo numvaga nababwira ahubwo ibyo bakeneye kumva, kuko ntabwo bakeneye kumva story yanjye uko byagenze iki n'iki, ibyo ngibyo bakeneye kubyumva yenda nko kuba nabibabwira nkabibasobanurira. Ariko still indirimbo nasohoye indirimbo yo kwishima, kubera ko icyo twese dushaka ni ubuzima bumeze neza bwo kwishima, bwo kwidagadura, bwo kwikunda, bwo gukora icyo twifuza. So niyo mpamvu nahise numva jewe nasohora indirimbo yatuma ahubwo iduhuza twese, kuko abantu bose ntabwo bagira ibyago bisa. Niba mfunzwe hari ugiye gukora ubukwe, urumva, kandi ugiye gukora ubukwe nagashaka kumva ko ntabwo ibyo bimureba, you understand. Kandi ngewe umuziki wanjye mba nshaka kuririmbira abantu bose bisangemo. So niyo mpamvu urumva nahise ndirimba indirimbo iyo ngiyo yeyeye, kuko nyine twese iraduhuza. Nkunda kwisohokera, nge nkunda kwibyinira kuko ndikunda, nkunda ubuzima bwanjye, sinshaka ibibazo rwose. Nibyo nahise ndirimba. Birumvikana ko warasohoye indirimbo yitwa Hand of God, ikaba yari imaze amezi 2 ubu ngubu igeze ku rubuga rwawe ndetse no ku zindi mbuga zose. Aka kanya ihagaze ahantu heza. Ifite abantu bayirebye cyangwa abantu bayigezeho ibihumbi bigera muri 220. SINTEX aka kanya nabugura views nk'uko dusanzwe tubyumva. Actually biratangaje, jewe narabyumvise yuko bagura views. Still nabyo biba bikenewe kubera ko it's promotion. Kugura views biba bikenewe? Biba bikenewe kubera ko iyo uguze views indirimbo yawe bagenda bayishyira ahantu hose, no mu mahanga hose, ahantu hose bakayireba. Ariko still hari igihe abayireba bitabagiraho impact. Kuba ifite ama views menshi ntabwo bisobanuye ko ibikunzwe cyane. Impamvu jewe mbikora nuko mba nshaka kumenya aho magaze. Mba nshaka kumenya aho magaze, niba ari ibihumbi 200 byanjye mvuge ati kabisa abantu, nukuvuga ati abantu bakunze indirimbo yanjye bangana gutya, ntabwo nayibahase, ntabwo ngo nashizeho ngo nuze ngibahate. So ari ama views rwose, je views zanjye ziba ziri real, ubwo ziba ari izo ngizo kabisa. True that. Gukurikiza indirimbo nka Hand of God, ko Hand of God ni indirimbo yabaye nk'indirimbo yitwa You, kuko ndakeka You yarakunzwe cyane, iza no kurengwa remix uri kumwe na Tom Cruise. Gukurikiza indirimbo nziza yabaye nziza muri society yakunzwe n'abantu benshi nka Hand of God, twikwisha indirimbo yitwa Yeye, nago wavuze ati se biraza kongera bigeyo cyangwa ngewe iyo nkora music yanjye ntabwo ngendera kuri ibyo kuvuga ngingi ngo ndayikurikiza ingi, kubera ko nubundi zose ziri kuri album imwe, kandi Hand of God no kuvuga ngo niyo nitiriye album. Niyo nitiriye album, ariko iyo album iriho n'izindi ndirimbo. Rero nkuko nabasobanuriye cyagiye yuko nzagenda zisohora imwe buri kwezi. Urumva na yeyeye nayo ifite umwanya wayo. Ifite nayo umwanya wayo, kandi zose zigomba gusohoka, ariko zose ntabwo zigomba gukundwa kimwe, kandi nta nubwo zigomba gukundwa n'abantu bamwe. So buri indirimbo yose kubera ko zose zihuriye kuri album nyine nisohoka bose bazajya bahurira hamwe, n'ubundi ninjya kuziperforminga nk'urugero buri muntu wese azajya ategereza iyi, nkuko buri muntu wese yakanda kumva iyo ashaka. Ese kuki SINTEX adakunda gukora amakorabo n'abahanzi? Impamvu nuko banshaka gukora umuziki wanjye nka inspiration, kuko aba hari ibintu bindimo mba numva nshaka kwigisha abantu, mba numva nshaka kuririmba. Ariko still ntabwo bisobanuye ko nakunda gukora amakorabo, kuko hari naririmbye Akuka na Tom na DJ Phil Peter na Lenzo, ndirimba You&I na Tom Close, ndirimba Kaduka na Fax Rapper. Urumva, so kubera ko ngewe uburyo nkoramo umuziki wanjye biratandukanye pese ukukubeshya, biratandukanye. Ni ukuvuga ni ngewe gukorana n'umuntu collabo bisaba kuba mbona ko dufite icyerekezo kimwe. Ntabwo nshaka kuririmba ibintu
ngo kubera ko nshaka amafaranga menshi kuko amafaranga yanjye nubwo nyateze mu muziki ariko si wo nyateze honyine ngani ngiye mbikora nka legacy ya mbikora nka legacy yes ntabwo ndi kubikora nk'ikintu nzagera ahantu runaka ngo umwana wanjye ajye areba indirimbo yanjye atangire kwihisha urumva ya like mba nshaka gukora indirimbo nyine mba nshaka gukora music nkakura wumva Bob Marley nkakura wumva Lucky Dube nkakura wumva Byumvuhore nkakura wumva you understand ntabwo njyana na trend nidukora na collabo yes nta kibazo kabisa ariko ntabwo ari ibintu bishishikaza ngo gukora cyane collabos n'iki I believe in time jewe nizera mu gihe yuko time igera upfa kuba wastikinze cyangwa se wagumye ku nzozi zawe ukazikurikirana so that's what I do. I don't rush in time. I don't get pressure because I am who I am and I do what I want. I do what I have to do. Nizera yuko collabo nanye ndazikunda pe nkuko no kuri album yanjye actually mfiteho collabos nubwo zitarasohoka ariko ziriho kabisa kandi nyinshi aya urashaka mfungure fundura gaseke fundura gaseke kagipfundikiye oya nta kibazo n'ubundi uyu mwaka ziraba zasohotse zose uno mwaka kuzagira ibyo zose ziri kuri album yawe ya cyane kabisa hari ikintu njya nkunda kubaza abahanzi ese ntabwo urabona umuziki nyarwanda ni competition nk'izindi zose ariyo byose ufite abantu bawe ariko ushaka kuvuga ngo ino ndirimbo ndayisora muri iki gihe ize igira impact imeze gutya ntabwo hari indirimbo ishobora gusohoka ukavuga ati kambe ndetse gusohora oya ino ndirimbo iri hanze oya gihe ibyo ntabwo byigeze bimbaho sinifuza ko byazanambaho kuko igihe bizambaho icyo gihe nzaba ntangiye guta icyizere muri njyewe kandi nangiye kutisobanukirwa you understand kuko nizera ko nkuko buri muntu wese adasa n'undi mu isura ni nako buri kintu cyose nyine kiba gifite umukiriya wacu ntabwo nukuvuga ngo niba hari indirimbo wenda imeze neza ntabwo ubuzi impamvu bimeze neza hari n'igihe bitameze neza kuko some music is manipulation urumva ntabwo ubuzi impamvu bitameze neza kandi ntabwo ubuzi kuko hari n'abahanzi rwose baba bafite indirimbo zikinwa ahantu hose ziba zarabaye virus ariko ugasanga wajya tuvuge hari nk'umuntu uri gukina playlist ukumva ntabwo ari kuyikina why ni ukubera ko urumva gukina indirimbo cyane cyangwa se kuyumva cyane siko kuyikunda ntabwo biriya biba ari manipulation biterwa na promotion birikumvikana mu ndirimbo zawe zose hari indirimbo wasohoye uvuga ati ino ndirimbo ndayisohoye ariko nanone ukabona feedback itandukanye niyo expectingaga nihe nkabona feedback itandukanye niyo expectingaga wateganyaga ni hand of God kubera ko njyewe ndi umuhanzi uririmba secular music so numvaga nindirimba indirimbo ya gospel kuriya ndibuze guhangana na judgment y'abafana banje benshi cyane ariko byaranunguye ahubwo naje gusanga abantu bose bahise bayikunda so urumva yo yaranunguye pe gusa nayiririmbye mbishaka kandi ndanayisohora pe numva ko ariyo ndirimbo ngomba gusohora utekereza kuki ku bantu bavuga ngo kugira ngo ube wakora gospel music bisaba kuba hari ibindi shusho wambaye undi mwenda wambaye icyo ntekereza nuko buriya njyewe ntago nkunda buriya kujajinga kubera ko abantu bose naje gusanga abantu bose bafite imyumvire imwe ushobora kujajinga umuntu ariko nibyo wamujajinga ugasanga nta effect bimufiteho so ni nko kubona ni nk'umuntu kumbona akabona mfite dread akavuga ariko ngiriya misatsi urumva ni nkuko nanjye nshobora kumubona yogoshe nkavuga ariko kubera icyo umuntu aba yogosha agaparakata umutwe kwingana kuriya you understand so naje kubona yuko buri muntu wese nukumbona ibyiza ari ukuguma mu mwanya we ibyo udakunda ukabyihorera ibyo ukunda ukabikunda naho ubundi rwose umuntu wese ntabwo wahangana n'imyumvire y'abantu kuko after all nta n'umuntu buri ucaringa ku bintu byawe ibyo ari byo byose ahubwo buri muntu wese mba numva agomba kwirebaho
niba wowe wumva umuhanzi wa Sakira atagomba kuririmba gospel cyangwa se umuntu agomba kwambara gutya mu buryo runaka ngo abe yajya gusenga, ibyo ngibyo ugomba kubyigumanira wowe hagati yawe n'Imana yawe, ya ukareka Imana ikasiyaca urubanza ubwayo kuko niyo yaremye umuntu. Ya mbese niba umuntu areba ibye, ya nje niko mbyumva pe, like buri muntu wese akareba ibimureba, akareba ibye, nubwo ni wowe simujudging, niba ureke wowe uzahangane n'Imana yawe upfa kubutambangana. Usubiza gute rero umuntu kujajenza kubwa se Sinjya mbona imadireda kubereye koko? Aha, uwo nguwo rero urumva kumusubiza waba umuhohoteye, ahubwo icyiza uramwihorera akagumana reaction. Cyambere nuko ngewe mfite nuze bullet proof y'amagambo ye cyangwa se y'imyumvire ye, kuba ngewe bitangiraho damage cyangwa se ingaruka mu buryo buri emotion, kandi ibyo ngibyo nkaba naramaze kubyubaka kera, kuko ujya gutekereza kuyishyiraho ari uko wamaze gufata amahitamo yawe ukavuga ati genda uyu muntu runaka. So ntabwo rero umuntu yaza kukubwira wicyo ashaka, kuko wowe icyo ukora ugikora kubera ko wikunze nyine, kubera ko ari kubishaka. Birumvikana. Mu ndirimbo zawe zose waririmbye hari true story irimo, hari yivuga nyine irivuga kuri true story irimo? Indirimbo zanjye nyinshi akenshi ziba ari true story. Yego. Nivuga true story wenda arimo kuvuga ngo tumurugero nko kuri yuko iyo niyo ndirimbo yawe nkunda cyane, avuga ngo you and I in my life, mbese ukuvuga n'umukobwa umaze iminsi gukora ugoshoroka ituvuga ati kanze mbishyira hanga. Oya, yenda iryo joro hari umuntu twari turi kumwe runaka, cyangwa se hari ahantu mpuriye n'umuntu runaka tukagira n'ibihe byiza. Ubwo rero twatandukana nkahita njya muri studio, nkahita ngira nyine izo mood nyine zimeze. Hand of God byagenze gute? Ubwo Hand of God nayo nagiye muri studio, producer itanyumvisha beat, kubera ko bano ba producer bari kuzamuka banyiyumvamo cyane, kuko bumva ko ari nge muntu ndi mu bahanzi bumva umuntu impano ye, kubera ko jewe barabizi ko mfite confidence mu muziki wanjye kabisa nkuri byanjye. We no kuvuga ngo abahanzi benshi cyane ajya muri studio ariko abakeneye ideas nyinshi kuri producer kurusha uko we yaba umuhanzi. You understand? Ugasanga arashaka producer mubwire tiririmba gutya, nguririmbe gutya, nguririmbe gutya, ngore gutya, uri akaza kabisubiramo, you know. So ugasanga bibatera kutizera impano nshyashya. Arashaka kujya ku muntu already wazamutse, aba ari sure avuga ati uyu nguyu na uko byagenda kose arankorera indirimbo iri buhiti hitinga. You understand? So rero umuhungu yaramamagaye yitwa Fanta, maximum respect, he is a very good producer. So njya kumureba ankubitira beat, kabisa beat numva ni fresh, mpita nyiririmbamo bisanzwe nyine ibintu byacu. Ako noneho nsohotse hanze, kuko hari ukuntu usohoka hanze muri studio hashyushye, nsohotse hanze nicaye, nari nicaye hanze, umuntu umwe aramamagara, tumara kuvugana, tumaze kuvugana numva ijwi rirambwiye nariko igihe cyose waririmbye music nta kintu utararirimbaho. Urukundo wararuririmbye, uvuga ngo warabonekewe, ibirori warabiririmbye, ariko warabonekewe kandi wicaye hanze. Yes, urumva. Ariko hagati aho ngaho baburetse, urimo urabyina naracuranga, urumva. Noneho umvishije bijyanye muri wa mwuka ubwo ngubwo mugende kwibaza nese niki nararirimba. Mpita nibuka ko nigeze kugira inzozi umunsi umwe, twari twagiye mu kirori cya famiye, ngira inzozi hari umugabo uje uririmba ngo Hand of God. Uwo mugabo ndabyibuka yari yambaye costume irimo uturongo tw'umweru, ari kuririmba ngo Hand of God. Turishima twese. So ariko nkajya mpora mbyibazaho bikajya bingarukamo ngo ariko se kuki iyo ndirimbo yitwa Hand of God?
yaririmbye ariko nkaba nibuka melody yayo wibukaga Hand of God gusa noneho nsubiye muri studio mitambwira Fanta ndambwira ni Fanta ndirimbo tuyiturye ibyo bintu naririmbye mu byose bisibe iyo ndirimbo naririmbye mu byose bisibe byose ibyo twaririmbye ati ngiye kuririmbamo indirimbo y'Imana muri beat yawe Fanta arababara kuko twari twakoze indirimbo nziza urumva arababara aravuga ariko SINTEX usikuri umusazi ngo none se ngubwo urashaka yuko dusiba koko ibintu already tumaze gukora tutangire bundi bushyashya ndabwira ni wowe binkorere nta kibazo of course aranyubaha nka Grafrere yagombaga guhita bikora then ubwo ngubwo mpita nshyiramo Hand of God nyine ivuka gutyo iyi ndirimbo y'Imana iboneka gutyo ni gutyo rero twayikoze Fanta amaze kubona Hand of God ikintu ikoze mu bantu dukozemo ikintu yakubwiye nk'ijambo yakubwiye turavugana cyane kuko dukorana n'izindi ndirimbo yarishimye umuntu amaze gukora indirimbo isanzwe tumubwira ati siba wowe nahanga bita ibintu bitunguranye cyane zindi zifite indirimbo nziza cyane yitwa Yeye yego turirimbira akantu gato ukisahiri mi tik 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 tak nkora icyo nifuza kubera ko nikunda nshiramo agashati nkamanura n'agakote nkarya showtime ndi kumwe n'abankunda mburi wese n'ikinyobwa muri cup nkunda gusohoka nkunda kwibyinira baby iyo ntakubonye sinyurwa na party baby urankurura wowe urimo imbaraga I always feel so fun with my hands on your body this is tubaho one life igihe kiriruka ubuzima na replay ubuzima na rewind profit umwanya ubonye amafaranga waronze denza wibyinire usangire nabawe kuko life party if you like party yeah ati profit umwanya ubonye amafaranga waronze ubuzima burirukanga ntabwo bugira rewind cyangwa se ngo bugire replay no kuvuga ngo nawe nukubamo uvuga ati evana igihe cyanjye niki live at the moment ni indirimbo nziza cyane imaze iminsi igera ku 10 isohotse ni indirimbo imaze kugira abantu bayirebye bagera mu bihumbi 34 urumva ntago ari bake ntabwo ari benshi cyane ko cyane ko batubwiye ko utagiyoboka rya soko ryo kugura amavuta cyangwa abantu babireba ni indirimbo rero abantu bakiriye guta abafana nyuma yo kubaha gospel nyuma yo kuva mu byago ukahita bakubita ino ndirimbo yakiriye abantu barayikunze mbibonera ku ma comments yabo ama comment yanyu ndayasoma gusa nabonye ko bayakiriye neza kandi iri kugenda abantu bose bageraho bari kugenda bayumva gace gace ni indirimbo nziza cyane ni indirimbo ya kabiri isohotse kuri album ya Hand of God ntabwo ari iya kabiri kubera ko Karitsiye niyo ndirimbo ya mbere yasohotse kuri album ya Hand of God mpita nkurikizaho cyakoze nkurikizaho Hand of God ubwo mpita nyisohora then mpita nsohora na ubu ngubu nsohoye na Yeye Bitega izindi zingahe ubu ngubu haracyabura izindi nk'umunani buri kwezi udusezeranyije ko uzajya dukubita indirimbo cyane kabisa urumva hari nizo nzajya nsohora nko mu kwezi nkasohoramo nk'ebyiri indirimbo ebyiri mu kwezi gusohora umuhanzi umwe wumva byaba ari igitekerezo cyiza ni igitekerezo cyiza kubera yuko n'ubundi nzishyira no ku zindi platforms zose ni nkaho mba nayisohoye nka album ni nkaho mba nayisohoye ni nka kwa kundi umuntu azisohorera icyarimwe ari audio nuko jewe ndi gushaka kuba nangana n'uburyo nazisohora ari video kuko ntabwo nshaka kuzisohora gutya zose mu firirizo kuko icyo gihe umuntu ashobora kumvamo indirimbo imwe ntiyumve indi kandi ugasa kubera ko ubutamuhaye time yo kuzidigesting kandi indirimbo ari ikintu gikomeye cy'agaciro
byose umuziki nyarwanda ugeze ahantu heza cyane turi kubona ama album agiye atandukanye abahanzi benshi bagiye batandukanye kuko indirimbo zimeze neza cyane uvuga nk'indirimbo yawe rero iye nziza cyane ihagaze n'ahantu heza ni wamanga ka playlist k'indirimbo eshanu uri gukunda muri iyi minsi indirimbo zihagaze neza harimo Karitsiye harimo Cyakoze harimo Yeyeye harimo Hand of God ukabona ubitiye mu gafuka na sizo se uretse na zazi nizo zihora ari hit zatwifunze na za U&I Ndorera Urukumbuzi izo zo zihora ari hit kabisa ibihe byose kugira ngo uhore uri umuntu ufite positive vibes cyozo ndakigera ku musozo kugira ngo uhore umuntu ufite positive vibes umuntu aguhamagara imvi nyine uri hejuru ntabwo uri down ubwo ari n'umuntu umve nyine uri hejuru ukoresha ikirihe banga ibanga ni ukwikunda nyine ni ugusobanukirwa yuko ngewe me living kuba ndiho ni impano mfite so impano yanjye ntabwo nayiryamira impano mba ngomba kuyishyira hejuru nkayimurikira buri wese kubera yuko impamvu uvuga ngo urampamagara ukumva mfite vibe igihe cyose no kubera ko I love life and I love living niyo mpamvu buri gihe cyose tuba tuvugana igihe cyose umpamagaye wanamba ndi hejuru cyane kubera ko ndabikunda kabisa nkunda nyine kuba ndi active nkunda vibe alright navungu wakoze cyane kuza ariko mbere yuko musezerera wagira nk'ubutumwa uha abakunzi bawe muri rusange ndetse n'urubyiruko ubutumwa naha abakunzi banjye no of course mbere na mbere no kunshigikira mu buryo bwose ushoboye ko abantu bose bagira uburyo bashigikirana hari ugushigikira mu buryo bwo gusharinga ibikorwa byawe hari ugushigikira mu buryo bw'amasengesho hari ugushigikira nanone mu buryo bw'amafaranga hari ugushigikira aguha ibitekerezo so ibyo byose rero nta kibazo rwose you are welcome byose ndabyakira ahubwo yenda ikindi nababwira ni ubutumwa mfitiye urubyiruko ni ukwikunda niwumve abacantege uguca intege wese mugendana cyangwa se ari inshuti yawe uhita umufata umushyire muri dustbin nimwongere kugendana kabisa umenye ko uwo muntu nta kintu cyiza kwifuriza kubera ko niyo ikintu waba utagikora perfect hari umuntu uguca imbaraga aho kugira ngo agushyiremo imbaraga ni nk'urugero umuntu ashobora kumva indirimbo yawe tuvuge nk'urugero akavuga ati akumva ikibi aho kuvuga icyiza kandi nta kintu icyiza n'ikibi biragendana so ntabwo umuntu ashobora kubona ikintu cyawe ahita arebemo ngo kote faible gusa ahubwo abagomba kubanza akagushimira akavuga ati wafashe byibuze n'umwanya urahaguruka ukora ikintu runaka atari ku buryo mbyumva uzakosoremo hano ariko uko mbibona nukomeza uwo muhati bizakunda ujye ubarebera mu mvugo yabo no mu bikorwa byabo uzajya ubamenya ikindi rero nababwira nuko mugomba gukunda abo muri bo uri umunyarwanda ugomba gukunda igihugu ugakunda kuba umunyarwanda ukabirata niba tuvuge nk'abahanzi babatumiye hanze nta muhanzi igihe nari nabona ugenda yihambiriye idarapo cyangwa se arifite mu ntoki cyangwa se ngarimanike kandi ibyo ni ibintu by'agaciro niba exactly so urumva ubwo n'ubundi butumwa nanone mugomba gukunda igihugu cyanyu mukagishyigikira ndetse u Rwanda tukarugeza ahandi hantu hose ku isi yose Yesu ubutumwa bwanjye bwari ubwo ikindi ni ukwikunda mukirinda abantu babaca intege kandi ibyo mukora byose ukagikora umaririje niba wahisemo gukora ikintu runaka ni ukuvuga ni gikore to the fullest apana kugikora ngo uvuga ngo gikorwa gutya ariko ngo birango ntabwo nshaka kubikora niba wahisemo kuba icyo kintu kibe niba ubona bitagukundira ubireke ujye mu bindi hakiri kare that's my message urakoze cyane merci beaucoup twibutsa kandi abantu ko bagomba kujya kuri platform zawe zose platform zanjye Instagram ni SINTEX Rwanda Twitter ni SINTEX 18 na ubundi Snapchat ni SINTEX Rwanda nanone TikTok ni SINTEX Rwanda still Facebook ni SINTEX
nazo zicuruza umuziki ndavuga za sports ya zazindi zicuruza umuziki wandikamo indirimbo gusa yanjye bizigahita ziza zose ziba ari SINTEX Rwanda. Urakoze cyane wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu nawe wakoze cyane please tureka tubashimire mwese twahereye kuva isaa 9 n'igice kugera saa 11 n'igice turi kumwe ni Advi turi kumwe na SINTEX kandi ahaye ubutumwa bwiza urubyiruko ahaye ubutumwa bwiza buri muntu wese udukurikira ahaye ubutumwa bwiza buri muntu wese uri kutureba aka kanya arababwira ati ikunde kandi umuntu guca intege n'umutekerezeho cyane ukundi ibyo ukora kandi nimba ugiye gukora ibintu ubikore wese ushyiremo imbaraga zawe zose reka mbashimire cyane amazina yanjye ni Blandista nari kumwe na SINTEX of course ariko mba ndi kumwe na Dekiza kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuva saa 9 n'igice kugera saa 10 tugeze ku musozo wa Advis reka tuzahure ku munsi w'ejo nimba ukunda amapiano don't miss ejo izaba ari fire ndetse na DJ Marley ndabashimiye cyane mukomeze kunongerwa na gahunda izubaradio&Tv yabateguye cyane